Aba ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ruhango ni mu murenge wa Bweramana mu kagari ka Gitisi aha ni mu mudugudu wa Kabugusu. Bamwe muri aba baturage bari gutaka indwara zigiye zitandukanye ndetse ngo zibahoza kwa muganga ariko ngo izi ndwara bakaziterwa no kunywa amazi mabi. Aba baturage bagana BTN TV bamwe muri abo bavuga ko ngo bakora urugendo rurerure ndetse ngo bakambuka kagari ngo bakajya gushaka amazi meza ahazwi nk'ikarihe ariko bakavuga ko ngo ibibagora cyane kuko ngo iyo bayabuze akenshi na kenshi ngo bavoma amazi yo mu anga bakaba ariyo banywa rero ngo bibagira ingaruka nyinshi zitandukanye mo nko guhora kwa muganga bivuza inzoka amazi arakenewe iyo yabuze tubona amazi bitugoye ikarehe nyine iyi pombo dufite yapfuye dukora urugendo runini rugikarehe kandi harimo urugendo n'umusozi kuhazamuka biragoye amazi yabuze dukoresha amazi mabi y'ibishanga Vuma amazi mabi kubera ko ipombo zabaye nke n'izibonetse zigenda gite. Ariko twambuka tukujya ahantu ikarihe hakugiriye. Nizurwaye. Muri aka karere ka Ruhango hari umufatanyabikorwa wa Living Water aho iki kigo giha amazi meza abaturage ariko bayacukuye mu butaka muri uyu mudugudu wa Kabugusu. Iki kigo cya Living Water cyaje gucukuramo amazi ndetse ngo baza no kuyabona ariko ngo baza kuhafunga. None ngo aba baturage bo bakomeje gukoresha amazi yo mu bishanga akomeje kubagiraho ingaruka zigiye zitandukanye. N'iriya pombo dufite ikibazo. Iya pombo ntabwo bose kuyikora kandi amazi ari yacukuye amatiyo bayavanamo baba ngo bazagaruka bongere ngo bahuhemo bashyire mwaha ni uko dutera inzoka turuba inzoka geza aranyi hashize nk'amezi atatu baje kuyikora nyine barangije banyita bagenda ntibayitunganya neza ingaruka ni uko aho tujya kuvoma ari kure ubwo twaba twayabuze bakoresha iyo mu migezi iri yitemba y'ibina turayanywanye none se twaba twabuze ariya yo ku ipombo ntituyanywa. Mu byifuzo by'aba baturage barifuza ko iki kigo cya Living Water cyaza amazi kikabafungurira amazi abaturage bakajya bavoma amazi meza cyangwa se ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bugashyiraho ivomero rusange abaturage bakabasha kubona amazi meza badakomeje gukoresha amazi yo mu bishanga. Kugenda mukatuvuganira nyine bakazaza bakadukorera amazi natwe tukagira amazi ahagije ntituzongere gukoresha amazi ko yakorwa iriya pombo ko yakorwa tukabona amazi neza nyine turajyanwa mu dukorera ubuvugizi turebe ukuntu natwe twabona amazi atari ibyo turapfuye turashize. Kugeza ubu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Bweramana tumubaze byinshi ku by'iki kibazo. Mutabazi Patrick ntigeze atwitaba. Ubutumwa bugufi twamwandikiye yabusomye nabwo ntiyadusubiza. Mujye ariko yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Ku ruhande rw'iki kigo cya Living Water umunyamakuru wa BTN TV nawe yagerageje kubahamagara ngo tubaze nimba hari igihe bateganya kuzafungura aya mazi abaturage ngo abashe kuvoma amazi meza badakoresheje amazi mu bishanga. Ku murongo wa telefone ntibigeze batwita. Saba abaturage batuye mu murenge wa Bweramana bakomeje gutaka kutagira amazi meza gusa no mu yindi mirenge itandukanye igize aka karere ka Ruhango. Hari bamwe mu baturage bakomeza gutakambira ubuyobozi bw'aka karere kugira ngo bagezeho amazi meza gusa ariko n'abafite amazi meza batuye mu mujyi wa Ruhango bo bamaze iminsi bataka ibura ry'amazi niyabonetse akaza asa nabi. Ibyo abaturage batuye muri aka karere ka Ruhango bakomeje kwinubira umunsi ku munsi. Iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samson. Aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Bweramana ndi mu kagari ka Gitisi mu ntara y'Amajyepfo. Aba baturage bavuga ko amambere bagikorana na sosiyete yitwa Pakamu bishyuraga amafaranga make ku mazi nyamara ngo baje kubwirwa ko amasezerano yahindutse ubu ngo bari gukorana na Wasake ubu bararira yo kwarika kubera kwishyuzwa amafaranga menshi aho umuturage ashobora kuba yakwishyura amafaranga arenga 200,000 nyamara bari basanzwe batarenze amafaranga 1,000. Yazaga kuturorovera cyangwa se kutubarira tukabarirwa 338 kuri metro cube guhera mu kwa cumi irahagarara ntiyaza kurorova kugeza uyu munsi muri uku kwezi kwa kane niho batubwiye ngo Pakamu yavuyeho ngo haje ngo kampani ya WhatsApp batubariye nkanjye bambariye metro cube 35 nsanga bankarikira 35,000. Babajije impamvu byahindutse baratubwira ngo Pakamu ngo Wasake
metro kibe woni 438. Ko nimba batubwira ko tubarira ku kwezi bakaza amezi atatu cyangwa nashize icyo gihe wagiye mu yindi sheke kandi ushobora kuzajya kwishyura bikakugora kwa kukugora rero niho amazi yabuze ugasanga ubuzima bwongeye gusubira hasi kandi arugiye mu iterambere kugera nimba ari kuri 50 uri 999 turibaza nk'abaturage ayo mafaranga twazayabona ikindi ko bataraje kuturorovera kuva mu kwa 10 kugera mu kwa 4 si ikosa ry'umuturage ntabwo tuzi ikibazo bari bagize murumva mu ikosa cy'abaturage n'ese nimba bataraje kutubarira ngo tunanirwe kwishyura ikosa dufite ni irihe bageze hano umureleveri arambarira ngiye kubona mbona ampaye fakture y'ibihumbi 190 n'amafaranga 579 ntese aya mafaranga n'ay'amazi ati n'ay'amazi wakoresheje gute nakoresheje amazi angana iki ngo wakoresheje amazi menshi ngo ariko nubwo ari menshi nuko twakubye inkubwe nyinshi umubare ku mubare umwe metre kibe imwe n'amafaranga angahe ngo n'amafaranga hafi igihumbi ndavuga nti ibi bintu birashoboka amafaranga hafi igihumbi kuri metre kibe imwe murabona aya mafaranga tuzayabona icyifuzo cyabo nuko bakoroherezwa kwishyura amafaranga y'amazi mu byiciro cyakora bakwishyura metro kibe ku mafaranga 42 aho kwishyura ku mafaranga asaga 1000 kuko atari bo ntandaro yo gukererwa baratubwiye ngo ahubwo ngo nyuma murengeje iminsi 15 utarishyura ngo na amande ngo ndetse ngo bakajya babara bakubye niko umukozi yaje kutubwira kuri izo fakture twe twifuza waza nyine bakongera bagakuba bakatubara nk'uko pakamu yatubariraga ikindi kubera ko tutayabonera icyarimwe bakatubwira ngo mujye muyishyura muri ibi byiciri kugira ngo tuborohereze ariko babaze nk'uko pakamu yatubariraga kuko kiriya giciro bashyizeho cya metro kibe ya 999 baratubogamiye pe icyifuzo cyacu batwishyuza amazi ku giciro kigenwe kuri ayo 442 kuko nibo banze kuza kurereva muri aya mezi 5 ari kurengaho iminsi nibo banze kuza kurereva ntabwo ari twebwe twanze kujya twishyura kuri system kandi ikindi umuyobozi wa WASAC mu karere ka Rusizi Ngamije Alexandre avuga ko cyabatindije ariko bashyiraga babakira muri system ikindi ngo kubiciro byarazamutse Ngamije avuga ko atari WASAC igena ibiciro ahubwo ari rura bo bagakurikiza amategeko gusa ngo bazaborohereza bishyure mu byiciro nibyo nasobanuye ko kwa gufata ya myirondoro yabo no kwishyira muri system no kugira ngo abone amanimero zifatabuguzi niho habayemo ako kantu ko kukererwaho gato ikindi warumbajije ngo kuba fakture zizamuka nibyo ni biterwa n'ingano y'amazi cyangwa metro kibe bakoresheje ari nacyo ibiciro noneho biba biri biprogramye muri sisiteme ni bya biciro biba byarashyizweho na rura uko mugeze kukimbaza ntabwo ari basake bigena abenshi twatangiye kujya tunavugana kuva aho batangiye kubona izo nyemeza y'ubuzi hari aho arabo bari kutwegera nabo turi natwe ubwacu turi kujya tubona tukabahamagara turimo gufatanya nabo kugira ngo tubahe kujya bishyura mu byiciro atagize uremererwa aba baturage bafite ikibazo cyo kwishyura amafaranga y'umurengera ku mazi nyamara nta ruhare babigizemo barenga 195 yo mu karere ka Rusizi Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Iyo utembereye mu bice bitandukanye byo muri santire y'ubucuruzi yakora yo mu murenge wa Bigogwe wa karere ka Nyabihu ugenda ubundi dusiko tw'urubyiruko rurimo gukina urusimbi waganira n'abaturage bakorera ndetse n'abaza guhahira muri iyi santire bakavuga ko bahangayikishijwe n'ejo hazaza h'uru rubyiruko rwirirwa rukina urusimbi muri iyi santire bigateza umutekano muke ndetse bigakurura n'ubujura rwa rubyiruko rwo gukina urusimbi bura ntabwo ari iterambere ni kudusubiza inyuma kugira ngo baduteze imbere Ore guhamugani buriya arananirwa gukorera umubyeyi we irigwe mu soko ari gukina urusimbi ubwo bamugani azacura iki none nisibo bari kurara ku ijuru bari gutobora amazu kubera iki bitewe nuko yabuze icyo ashoje ijana mu rusimbi none siko ari wangira ko ari ngo nibwo murimo bakora biratubangamiye cyane no gutukanira hariya nuko harwanda hariya barwanira
natubangamira rero toza urusimbi uri na niba murya ntaje gupfumura inzu y'umuturage kwanga abone ibyo gushanamo niba ni bo bavoma ibisambo nubundi sinagwisha bavoma ibisambo nubundi bari ko niba murya gagashira araje kukubara aribo sibindi arakora nibiki bose ngatwe bakuru ko tuba turi irugasanga turi kuba ibi bintu mwamukoranira turabiyama ariko ni aba bana sinzi ku sinzi rwose ejo hazaza haborwa wagira ngo inzego z'ubuyobozi zibanze nazo sinzi nose ntabwo ntibababona si ku muhanda hari igihe batonyera abayobozi b'ibanze ku kiba biri gwakinira insimba ngaho urusimba ngaho kuko se urabona wava ngo urana umwana waroye mu rugo urumva uwo munyarwanda w'ejo hazaza tukaba turi kuworora n'ubuhe. Aba baturage barasaba ubuyobozi gushyira imbaraga mu guhangana n'iki kibazo bagakumira uru rubyiruko rwirirwa rukina urusimbi bakarwigisha banarushishikariza gukora indi mirimo ibyara inyungu ishobora kuruteza imbere. Ni ukubwira inzego z'ubuyobozi zikabikumira cyane kuko ntabwo urabona bavuze ngo kikira n'urusimbi ku muhanda ikibazo rwose leta rwose ibice birani ni ingeso mbi cyane nibyo ni ibi nta nubwo byakubye ko mu kigo cyacu cyakigeze amagenga angahe. Dusabye inzego z'ubuyobozi zadufasha abantu ntibakomeze urubyiruko bakaruvana mu isoko inzego zibanze cyane kubikurikirana bakabasenga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bigogwe Nsengimana Jean Claude yavuze ko uyu mukino uru rubyiruko rukina utemewe bityo ngo bakaba bagiye gufatanya n'inzego z'umutekano mu guhangana n'iki kibazo bashishikariza urwo rubyiruko kureka uwo mukino utemewe bakareba ibindi bakora byabateza imbere. Icya mbere ni uko urusimbi rutemewe ntabwo ari umukino wemewe. Icya mbere ukinwa n'abantu basa naho badafite ibyo bakora. Umukino w'urusimbi rero ni umukino utemewe. Tukaba dusaba urubyiruko guhugukira imirimo itanga inyungu irahari n'imyinshi rero aho byabaye bajye badutungira agatoki abo bantu tubafate tubashyikirize inzego zadufasha kubiha umurongo. Ubwo ikiri buze gukora ubwo baturangira n'aho bakinira ni uko turakorana n'inzego z'umutekano tukaza kuhagera yewe tukamenya n'abo bantu bakina uwo mukino w'urusimbi cyangwa bafitemo uruhare mu kwirirwa muri urwo rusimbi. Rero twakwizeza abaturage ko abo bantu turaza kubashishikariza rwose ntibongere gukina umukino w'urusimbi bakagana imirimo ibyara inyungu atari yo ngiyo ishobora guteza n'ingeso mbi zo kwiba. Aba baturage kandi baranavuga ko hari urwo urubyiruko rwirirwa rukina urusimbi kenshi na kenshi ngo nabo ubwabo bajya basubiranamo bakarwana maze bigateza akajagari n'umutekano muke. Aha akaba ari ho aba baturage bahera basaba inzego z'ubuyobozi guhagurukira iki kibazo. Gaston Nirembere, BTN TV.